twahoze turi kubyinira mu mudugudu w'iwacu turi kwitegurira mu byo iwacu Paul Kagame ngo aze twashyushye ahubwo twagiye turi gutinda twagiye uyu muhanda mureba ni Paul Kagame amashuri Paul Kagame ye Kagame ni umubyeyi wanjye mbese nabonye ibyo Kagame yakoze inkotanyi zakoze ari iby'indengakamere njya numva mbese uko bwesa kose numva ari abagaciro nduye muri ndobogo witwa ndese mutwe mukagatara noziyata mukundira ibyo zadukoreye yabaho u Rwanda kandi yatwakiriye neza tuvuye muri Congo abantu bafobye iby'ubutegetsi bwacu batazi aho u Rwanda rugeze navuga ko bagira ubwenge bukeye nuko kizira gutora kabiri nari kuzamutura nk'inshuro zirindwi ndagira ngo mbashimire ku gikorwa cy'umuganda dukoze muri uyu mudugudu wacu uyu munsi rero tugiye kuganira ku gikorwa cy'amatora ya perezida wa repubulika n'ay'abadepite umuturage wese cyangwa umuntu wese ugomba gutora agomba kuba afite indangamuntu agomba kuba ari kuri lisite y'itora ikindi akamenya n'aho agomba gutorera dufite rero umutumirwa wacu arabidusobanurira ngiye mfite ikibazo yego ubu ngiye nzasubira ku ivuko njye gutorerayo kuba nakosoye n'amalisite y'itora ntanahari muyobozi yego kuri ubwa mbere ngiye gutora ubwo bizagenda gute nimuhumure byaroroshye ubu ngubu ukoresheje ikoranabuhanga ushobora kwireba kuri lisite y'itora nawe uzatorera reka turebe uko bikorwa fata telefone yawe kanda akanyenyeri ijana na mirongo itandatu n'icyenda urwego uwemeze turagendana hitamo ururimi shyiramo rimwe ku makuru y'utora shyiramo indangamuntu yawe uyandike neza shyiramo rimwe urebe umwirondoro wawe aho ngaho urabona amakuru y'utora amazina nawe uzatorera niba ubona ari byo kanda rimwe wemeze niba amakuru ubonye atari yo shyiramo kabiri wemeze ushaka kwimura kuri lisite y'itora rero kanda akanyenyeri ijana na mirongo itandatu n'icyenda urwego wemeze hitamo ururimi shyiramo rimwe ku makuru y'utora shyiramo indangamuntu yanditse neza hitamo kabiri wiyimura kuri lisite y'itora ubwo urahitamo intara hitamo akarere hitamo umurenge hitamo akagari hitamo umudugudu hitamo rimwe wemeze ko amakuru ushyizemo ajyanye n'aho wifuza gutorera murumva bitoroshye se nawe irebe kuri lisite y'itora cyangwa wiyimure bitewe n'aho wifuza kuzatorera maze uzabashe kwitorera perezida wa repubulika n'abadepite reka tubahe ikaze nshuti bakunze ibiganiro byacu tubashimire ko mukomeje kubana natwe turi mu ntara y'iburengerazuba aha ni mu mujyi wa Rubavu cyangwa Gisenyi uyu ni umuhanda umwe mu irimo kwerekeza abaturage barimo kwerekeza ahari bubere kwamamaza umukandida wa APF Inkotanyi Paul Kagame abaturage mu masaha munani saa saba batangiye kwerekera aho ibi bikorwa biri bubere byo kwamamaza uyu ni ku munsi wa kabiri aho kwamamaza bigiye gukomereza abakandida hirya no hino mu gihugu ariko twe turi mu gice kirimo umukandida wa RPF Inkotanyi Paul Kagame nk'uko nabivuze abaturage batari bake barerekerayo gusa aba urabona ko baturuka imihanda yose bagenda buhoro buhoro berekera aho bagiye twerekeje rero kuri iki kibuga ngo turebe uko muri izi saha abarimo kwerekera muri iyi site barimo kwakirwa cyangwa abahagana uko bangana anyishyurira abana ishuri ryanjye nanjye ubwanjye mbasha gukora nkabasha kujya kwishyura iyo nzu yanjye none se nta mutoye natora ndawundi uretse nta mutoye natora ndawundi
abana mfite abana batatu uyu ni wa gatatu babiri bariga kubera Kagame bose babonyesha burese barakuze nge na mwana wanjye uba mu muhondo kubera nde Kagame gute nta mutora nitwa Nyirabineza Bernadette utuye na mudugudu wa Ngugu umaze imyaka ingaho utuye na imyaka itanu ni mu kihaza ko wazindutse se dore ubu ni saa munani Ye kwamamaza umubyeyi wacu. Impamvu tumuzimye kuri umubyeyi izisaha niki? Nuko tugiye kwamamaza umubyeyi wacu hari byinshi yatugezejeho byiza. Tugomba kumujya inyuma. Urugero. Ibyo byiza uvuga. Uyu muhanda mureba. Ni Paul Kagame. Amashuri. Paul Kagame. Amavuriro. Amazi. Byinshi. Kwabivuga gukira bugacya. None si ugenda hakeye byari buze kugira oya shaka kugira ngo nubundi gatwe turabakecuru tumurebeho cyari imbere tumubone mbese tuvuga ibyiza bye byose nta na kimwe dusize inyuma ufite ubwoba ko utahaza utazongera kubona imbaraga zijya yose hari igihe icyo gihe wenda naba ndakizifite ariko nubwo nabanzifite nkurikije ibyiza yatugejejeho hambamvu yo kugira ngo turyamire kera yatwubakiye cyonyine kiratuma tumukunda kurushaho yahibiza byageze cyane rwose yari dutwaye ubu turi bazima natwe igara twubakiye n'amazu hano amaze kuba amaze nka 500 ni 500 harya ararenga menshi cyane rwose yego nazindutse njye kumwereka ko tumwishimiye ibyo yadukoreye ni byiza cyane turamushimiye nta umutekano ho wari umeze ute ku kijyanye n'umutekano ubu nta kibazo twabyutse nka saa tanu saa sita twabuze turi kubyinira mu mudugudu w'iwacu turi kwitegurira umubyeyi wacu Paul Kagame ngo aze twashyushye ahubwo twagiye turi gutinda twagiye umutesi wacu nitwa mfite umukiza Benjamin nabyutse saa kumi zuzuye ntuye hano hafi ariko niyo haba kure nabyukana saa sita kubera umusaza kubera ko ndamukunda navutse mu ntambara nkura mbona amahoro niga mu mahoro ndangiza ishuri mu mahoro ndamukunda cyane Nyansaba Vestine. Wabyutse gihe cye? Nabyutse mu masaha atatu nageze mu nashatse kuryama mbura ibitotsi. Kubera iki wabuze ibitotsi? Nyine numvaga mfite ishyaka ryo kuza hano. Wageze hano gihe cye kugira ngo bagusake? Nageze saa tanu ziri kubura iminota. Niwe basatse bwa mbere? Ni iki cyakuzinduye impamvu nkuzi ukomeye? Numvaga mfite ishyaka mbese ryo kuza kuri uyu murimo wo kwamamaza ko tumaze igihe tubyiteguye. Numvise nabuze amahoro numvaga bari gucuranga hirya no hino mbese ndavuga ngo ikiza nuko nagenda niki kintu iyo bavuze Kagame we ko wowe wumva yewe Kagame ni umubyeyi wanjye mbese nta babyeyi mfite aho atari hari ibintu byinshi yampaye gira inka abana banjye yarabigishije ndi n'umupfakazi yaranyubakiye n'umutekano ndawufite aho hano hatari umutekano utuye he narahabaye utuye he tuye mu rugerero ku murenge wa rugerero byabaga bimeze bite icyo gihe nigeze kuba hano nageze hano 94 bo mu kwezi kwa karindwi nageze Gisenyi hakiri imibiri y'abantu mbese abantu bose bari barahunze hano nta bantu bahari ubwo rero twabanje kuba hano muri koleje nyuma yaho tuba mu rugerero igihe cy'abacengezi igihe nyine bagarukaga kugira nabo abantu narindimo bari bagiye no kunyica ndabacika abantu turi kumwe bose barabica njyewe nabonye ko hari ikintu bakoze gikomeye cyane abantu batahutse ndeba ko batahutse igihugu nakigezemo kibereye aho
mbese nabonye ibyo Kagame yakoze inkotanyi zakoze ari iby'indenga kamere njya numva mbese uko bwesa kose numva ari abagaciro niyo mpamvu rero numva mfite ishyaka numva mbese igihe cyose mbese numva ari ibyanjye muri make nduye muri ndobogo witwa ndese nitwa Mukagatara Anosiyata Anosiya wabyutse gihe yewe sindigeze ndyama kubera iki njye kureba Kagame ndabwo ndamubonaho kandi utuye hafi aha nduye hafi hariya ariko ndamubona namubonaga ku foto gusa none njyaga kumubona amaze ku maso kubera iki ushaka kumubona ni uko njyaga kumutora ijana ku ijana kuko yangiriye neza yangiriye neza mbese ibintu ni byinshi byangore byiza nkaba ndyama ngasinzira umutima wanjye akaba agutujije hari igihe utaryama gasa mana njye ndaryamaga none byageraho umusaza akangubita akangubita ariko byagezeho ageze Kagame aravuga ngo ndizoza gukubitwa ndizoza gukubitwa na n'isaha njye bituma imvuga ngo reka njye kureba Kagame murebe mu maso kuko yangiriye neza ibiza biba hano wari uhari oya muri ndabwo ndabyagezeho byageze ku bana banjye gusa abana babiri bari bahari njyewe yangiriye umutekano mwiza kugeza n'isaha mfite umutekano mwiza yatumye ndaryamye kuva sanga pe nanicaye ndari turyo mfite kuva saa kumi n'imwe zo mu gito za nimugoroba nariye maze kugenda paka njye kureba Kagame murebe ku maso ku maso nanisando nirambikaga ndanibitubyo mfite ndaryo paka mubonye ndikumva ngo ni saa cyenda sikumva ngo ni saa cyenda mwa hari imiziki ndabwo najyame ndabwo nasinziriye umurenge wa Shwemo hano uri Shwemo hano muri Rugeri yageze hano saa munani n'igice gusa we waryamye aryamye gatoya kuki we utaryamye se ni ukuza kureba perezida wacu Kagame turamukunda cyane mukundira ibyo zadukoreye yabaho u Rwanda kandi yatwakiriye neza tuvuye muri Congo tubona amahoro tugeze hano aduha amahoro menshi cyane turamukunda waje ryari wumva muri Congo aje 96 94 oya 96 duhungutse tuvuye muri Congo tubona amahoro tugeze hano rero perezida wacu abohora u Rwanda turamukunda cyane yadukoreye ibikomeye byiza cyane nitwa Hakizimana Jean Marie Vianney wabyutse gihe cyose ewa nabyutse saa saba kubera iki se wazindutse zose urabona abantu baba bari kubyigana numva hano urabona uyu musaza turamukunda umukundira iki wowe buriya nta ibintu umukundira ni byinshi cyane cyambere ni nka bingahe kugira ngo tubibare utaza kunyibira mu mibare byaba nk'120 reka tuvuge ijana twagiye icyambere yaratubohoye icya kabiri yatuzaniye iterambere icya gatatu yatwubakiye amashuri yari nubwo ari ayo mashuri ari mu iterambere ariko iterambere rikubiyemo ibintu byinshi cyane umutekano yaduhaye ntabwo ugira ukuntu ungana ubu ngubu umuturage w'u Rwanda araryama agasinzira iwacu ni i Kigali ayiwe ahangaha 97 hano haruguru ahantu bita Mahoko uno muhanda uyu nguyu hano duhagaze ahangaha nta modoka yazamukaga kuzamuka hano zabaga ari kata kubera ikibazo cy'abacengezi hari hari umutekano mukeya ushoboka ibintu ingabo z'u Rwanda zadukoreye zikahabohora hakongera hagasubirana ibyo bintu ntabwo abanyarwanda twazabyibagira by'umwihariko abantu batuye hano kano karere ka Rubavu ntabwo twabyibagira ahangaha twari dukenye cyane mu buryo hano inyuma hari hari intoki gusa urabona ko bamaze gutura abantu ntitwatekereza ko hazaturwa cya kabiri ejo bundi umwaka ushize ari amazu yatashywe hano inyuma muri Muhira uriya mudugudu ntekereza neza ko abantu bapfobya iby'ubutegetsi bwacu cyangwa iby'ubuyobozi bwacu bari inyuma y'igihugu abantu bapfobya iby'ubuyobozi bwacu batazi aho u Rwanda rugeze baba badusubiza inyuma sinavuga ko bagira ubwenge bukeya
cyambere umuntu uri hano mu gihugu akabasha kureba ibyiza tugezeho byatuma amagambo agabanyuka ashira ivuga murakoze cyane reka tukwifuriza amahirwe rero n'umukandida wawe kabisa yewe iki gikumwe nzakimutoresha nuko kizira gutora kabiri nari kuzamutura nk'inshuro zirindwi urakoze cyane abantu bose bagira urwa Gasabo tuzatorera kuri site ya Rubavu ya mbere narirebye ndahari nimero ya 10 ngewe nimero ya 10 abantu bangahe mu bani 1500 umudugu ubuntu wa mbere sobanutse cyane Rubavu natwe turakeye turahera kuri twe turakeye Rubavu imeze neza umuhanda amashanyarazi abaturage bameze neza giringa amashuri ibyo birahagije ugira umunsi mwiza cyane kandi umusaza araje reka rero tubakunzi twaramukanye mu gicuku nk'uko twatangiye tubabwira ko ari saa munani duherereye mu ntara y'uburengerazuba mu karere ka Rubavu ubu tugeze kuri site y'aho bategerereje umukandida wa RPF Inkotanyi abaturage batari bake nk'uko mumaze kubyumva bazindutse aba babyeyi bafite byinshi bashima byatumye bazinduka muri aya masaha abajene ibyiciro byose by'abaturage cyangwa urungano runaka bose baragaragara muri iki kibuga mu bantu bitabiriye kugira ngo baze gutegereza umukandida imihanda yose imisozi yose mu masaha ya mbere tukibyuka wabonaga abantu ari bakeya ariko mu masaha yagiye akura niko abantu bakomeje kugenda biyongera ubu ni mu masaha 9 arenga aho abaturage bategereje ko umukandida wabo abagera ureka amashimire mbararikire kuza gukurikira umuhango wo kwamamaza Kagame muri iki kibuga mu kanya gatoya uraza gutambuka imbona nkubone turabashimiye mugire ibihe byiza